akazi rero dukora twebwe kabyite kunanura imitsi, amagufwa, ego, dukoresheje imiti inyuranye cyangwa se amapomada anyuranye. Ni imiti mukoresha mwebwe ubwanyu, imibiri yanyu ntago muyikoresha? Gute? Gira intoki. Ego, ni ibintu bigendana. Wananura umuntu se utamukozeho? Niba uje kwivuza rero mu ndwara urwaye, ndakeka hatarimo muganga. Urwaye indwara uje kwivuza indwara, ntabwo uje kwivuza muganga. Aho kenshi rero ni mu mbogamizi zimwe tujya duhura nazo, ariko tugerageza gusobanurira abantu tukabumvisha yuko akenshi kubera massage abantu barangije kuyica, barangije kutwicira izina, yuko massage ni wa mugani ni ukuryamana n'abakiriya, ni ukubonana n'abakiriya mu buryo bwihariye. Oya, ibyo ngibyo ntabwo ari byo. Twebwe ntabwo ari byo dukora. Twebwe turi aba professional. Ni ibintu umuntu aba yarize, ni ibintu aba yarigiye, ntabwo ari ibintu bijyanye n'amarangamutima yacu dukora dukoresheje amarangamutima. Nizere ko mumeze neza, nizere ko ubuzima bumeze neza. Nge iyi televiziyo yacu, channel yacu ni Umutako TV. Tubagezaho amakuru agiye atandukanye, tugutumirira abatumirwa baba mu bintu bigiye bitandukanye. Hano ndi kubona mfite umukobwa mwiza, just smile. Mfite umukobwa mwiza, araje tuganirize. Ni umuganga, araje tubwire amazina ye, ku kazi akora, imbogamizi ahura nazo mu kazi ke ka buri munsi, ndetse n'inama yatanga wenda ku rubyiruko rushaka kujya mu mwuga akora cyangwa se akazi akora. Turakwakiriye, umeze neza? Meze neza. Bakwita nde? Nitwa Mukundente Marie Jose. Mukundente Marie Jose. Ni muntu ki Marie Jose? Ni muntu ki? Ndi umuphysiotherapist. Abenshi bazi abenshi uvuze icyo kintu babize ku buryo bwa massage. Ariko mu by'ukuri akazi kanjye ni ukunanura imitsi y'abantu runaka bafite ibibazo runaka, amagufwa se, mu rwego rwo kugira bagire ubuzima buzira umuze. Mu kazi kanyu rero hari ibintu tujya twumva, wenda nko mu itangazamakuru kumva ngo hari igihe ngo harimo ababitubwira bakora aka kazi kanyu nyine, ngo hari igihe ngahura n'umugabo ngo ugasanga umugabo yaje kwivuza ariko nawe aragushaka. Muri make nawe uri kuri menu. Bigenda bite iyo bibayeho? Ibyo ni kimwe mu mbogamizi tujya duhura nazo. Ariko twebwe akenshi njya nkunda kubibwira abantu. Ibyo akenshi bikunze kuba ku bantu badasobanukiye ibyo bajemo, batazi ikibazanye. Niba twebwe ubundi mu magambo make ni kwa muganga, ni ukwivuza. Niba uje kwivuza rero mu ndwara urwaye, ndakeka hatarimo muganga. Urwaye indwara uje kwivuza indwara, ntabwo uje kwivuza muganga. Aho kenshi rero ni mu mbogamizi zimwe tujya duhura nazo, ariko tugerageza gusobanurira abantu tukabumvisha yuko akenshi kubera massage abantu barangije kuyica, barangije kutwicira izina, yuko massage ni wa mugani ni ukuryamana n'abakiriya, ni ukubonana n'abakiriya mu buryo bwihariye. Oya, ibyo ngibyo ntabwo ari byo. Twebwe ntabwo ari byo dukora. Twebwe turi aba professional. Ni ibintu umuntu aba yarize, ni ibintu aba yarigiye, ntabwo ari ibintu bijyanye n'amarangamutima yacu dukora dukoresheje amarangamutima. Uri umukobwa ibyo ari byo byose? Yego. Ufite boyfriend? Ni ubuzima bwanjye bwihariye. Reka suppose ke uramufite, none arakwizera mu kazi kawe ugira ka buri munsi. Urumva nta duta bafite nyine badesha kari akazi
wenda nibyo narindimo nkusobanuriramo kubera akazi dukora k'abantu batwitiranya ariko ku muntu usobanukiwe ibyo ari byo nta nubwo ajya agira n'icyo kibazo njye akenshi ndatekereza nta muntu twari twapfa icyo kintu kazi nkora mu bahungu mwakundanye cyangwa mu mukundana nta muntu turapfa icyo kintu kubera ko abizi wenda bwa mbere iyo atarabimenya abitekereza akavuga se akazi kanyu gutya na gutya ariko uramusobanurira akagera ku kazi akareba uko mukora akareba uburyo mwakiramo abantu akareba ibyo ari byo agasobanukirwa akabona yuko bitandukanye na bya bindi ajya yumva tureke ku ruhande rw'abakiriya ahubwo wenda famiye y'uso biba bimeze bite famiye yangiza akazi kangira n'akanyubahira cyane kuba uko bagasobanukiwe yego nibyo nkubwira nyine abantu benshi impamvu bagashidikanyaho nuko baba batazi ibyo ari byo badasobanukiye nyine bagendera mu kigare bazi ngo umuntu ukora massage ameze gutya umuntu ukora massage bigenda gutya ariko iyo yahageze kumusobanurira cyangwa akanareba akareba ibyo wize yuko bijyanye n'ibyo ukora akareba yuko atari amaramuko ugenzwa nayo kubyaye indi bya memuke ndamuke oya arabisobanukirwa akabyumva none se akenshi nk'iyo umugabo wenda aje kwa muganga ugasanga aje kwivuza na muganga ubwo ugasanga nawe aragushaka mubigenza bite muhandurenga icyo kibazo gute ubundi umuntu ni umuntu ntabwo ubuzi ngo aragutekerezaho iki cyangwa se agiye kukubwira iki ariko se Jose ubundi wowe ntabwo ubona uko kumva uramushaka mu bakiriya oya iryo ryaba ari ikosa rikomeye reka erega ubu ndi muganga icyo cyaba ari n'icyaha ubusa wavuga ngo wenda tuvuga yuko ndakumva uracyari kunyumva muri bwa buryo ndimo ndarwanya reka noneho nanjye reka bari ubwo mutwaramo kugira ngo usubize benshi babizi ko nyine abantu bakora mu bintu bya massage kabisa atari abantu bo kwizera reka bari ko kenshi atari professionalism yanyu ahubwo ari uburyo bwo gushimisha imibiri nyinge cyangwa se mu bikoreshwa n'amarangamutima hari abantu benshi babizi ko ari uko bimeze turi kugira ngo tubisobanurire mu buryo bwimbitse noneho abantu twari dufite iyo myumvire nanjye barimo muri abo bantu uduhereze ishusho nyayo y'akazi mukora n'uburyo uko tubafata nanone duhindura imyumvire y'uburyo akazi kanyu tugafata yego reka nkutware aho reka nkutware aho nawe ese wari wajya kuri centre de santé ukakirwa n'umudogiteri w'umudamu cyangwa se w'igitsina gore akagutereta none se wowe wari wamwubahuka ngo umusaba ati ko naje kwivuza nawe nkaba nakubengutse wankoreye gutya nanjye ntabwo byambaye ariko hari inshuti zanjye byabayeho nyine nese crash nibaho turi abantu nyine ukabuka gutandukira ku kazi k'umuntu abakora rero uzanye amarangamutima gukunda bibaho nshobora wenda kuba nyine crash baho nese we ntabwo uragira crash rero reka nta crash wigeze ugira to be honest reka oya okay bigenda bite kandi niyo byaramuka binabaye ntago byambaho ku muntu ngiye bura abaganga ndabubaha kuko n'abana kenshi baba bafite ubuzima bwacu akenshi ho uruhare runini ndabubaha rero nibyo ngibyo ntago nabizana iyo ngo ni imikino ntago nabazana iyo mikino yo gukunda se ushobora kumuzanaho ibyo ngibyo kandi ariteguye kuba agiye kukuvura kuga serivisi runaka neza niba uzanyemo amarangamutima bigatuma nawe yazanamo amarangamutima akaba ahubwo yagoye mukira ahubwo yagukeyaringa neza atagukeyarinze neza bitewe n'uwo ari we yagoye mukira byose birashoboka ariko ubundi akazi kose turabizi nta marangamutima mu kazi akazi rero dukora twebwe reka mbyite kunanura imitsi amagufwa ego dukoresheje imiti inyuranye cyangwa se amapomada anyuranye ni imiti mukoresha mwebwe ubwanyu n'imibiri yanyu ntabwo muyikoresha
gute gira intoki ego ni ibintu bigendana wananura umuntu se utamukozeho nibyo tugira ngo ntabwo bishoboka hari amamashini hari n'intoki zacu nyine arizo dukoresha ntabwo wajya kuvuga ngo uramasa umuntu ntabwo wamumasa kamwe mutamukozeho ibyo ngibyo nabyo niko akazi kacu gakorwa none se hari ukuntu wenda umugabo n'umugore umugabo ashobora kuza kwivuza akabatisha umugabo wanjye ntabwo njya mwizera reka muherekeze bijya bibaho bakaza abagabo baza kwivuza abagore babo bakabaherekeza ariko kumuherekeza atari izindi mpuhwe z'uko arwaye ahubwo ari ukuvuga ntabwo nizeye aka kazi kanyu simbizi ndababaza baje baherekezanyije atansiyo imuzanye simbizi ariko icyo bijya bibaho yuko umumama ashobora kuzana umumama umugabo wakamuherekeza cyangwa se haba haje umugabo kwivuza umudamu akamuherekeza gusa sindamenya impamvu ibimuzanye ariko bijya bibaho urabona ahangaha mukorera hari n'abasore mukorana hari igihe wenda nk'umugabo yaza kwivuza yasanga hari umusore akavuga ati no nshaka wa mukobwa nabyo bibaho oya ntabwo umurwayi ahitamo umuganga ntaho byabaye aho ushatse kuzana amarangamutima kandi ikintu tuba tudashaka mu kazi kacu ni amarangamutima ibyo byose reka tureke aka kazi kanyu ariko uri umukobwa hari imyitwarire y'abakobwa ubona iterambere kugenda rikura mu bijyanye na social medias nyine imbuga nkoranyambaga uri umukobwa ese wowe bagenzi bawe uri kubabona gute muri iyi minsi bagenzi bawe atari mu kazi ahubwo abakobwa nyine generation yawe ndi kubabona neza ese nakubwira ngo iki mu kanya nabonye uri guscrollinga kuri Instagram mbona ureba nyine ya mafoto y'abandi twita slay queens bira bintu nyine ubifata gute nge rero buriya ukuntu mbifata buri muntu ubundi afite icyo yaremewe kandi buri wese afite icyamwandikiwe buri wese afite n'impano ye niba njye narisanze muri ibi ari byo nshoboye hari uwisanze ashoboye kuririmba hari ushoboye yego kuko biriya nabyo bikora bake si ibya buri wese hari uwisanze buri wese afite icyo ashoboye adahuriyeho n'undi rero njyewe nta kintu injya mbivugaho cyane nyine niba ari ibyo ni byiza biradushimisha hari ukuntu usanga abakobwa bafashe imyanya yabo y'ibanga babishyize ku ma social medias ugasanga nyine ese inama watanga nkawe w'umukobwa we kuba utabikora suko wenda ntago byakunanira ahubwo wenda nuko hari na discipline n'ubu ufite n'uburere waba warahawe bituma utabikora nizihe nama wahereza abo bakobwa bameze gutyo rero inama nabaha ndakeka ko ubikora wese ndabizi ndakeka aba yujuje imyaka y'ubukure abazi ikibi n'ikiza abenshi barabyaye urumva ni n'ababyeyi none turaza kuvuga ku ruhande rwabo nk'ababyeyi tuvuge noneho no kuri ba bana bari kurerwa nabo babandi nyine ba posting ubwambure bwabo ku mbuga nkoranyambaga urumva byo sinavuga ngo ni byiza bakomerezaho ariko nanone sinavuga ngo ni bibi nanone ngo barekere kuko nta n'umwe ndaganira nawe numve ngo biterwa n'iki ngo bigenda gutya yego ndababona simbibashimiye ariko buriya ni amahitamo yabo nicyo nabivuga ase ubundi we uri umuganga uretse no kuba uri umuganga uri n'umukobwa ubundi nko gukuramo inda bifata nk'iki gukuramo inda bifata nk'igikorwa kigayitse kandi cy'ubugome si ukwica se uba wishe
uba wishe. kandi usibye no kuvuga ngo uhemukiye uwo wari kuzabyara, nawe ubwawe uba wihemukiye, kuko ntubuzi ngo ejo nzongera mbona undi, ntubuzi ngo uyu nkuyemo azaba iki, wenda niwe wari no kuzakura mu buzima bubi, cyangwa se niwe wari kuzatuma amazi umwana agira umumaro munini. Yego, akenshi nzi ko umwana ari ibyishimo by'umuntu, urumva uba wice nawe ubwawe uba wiyishe. ikigaye cyo uri umukobwa kandi wa muri iyi industry we yanuze yo kwivura abantu, ariko hari n'inshuti zawe uba ufite zikugishaho inama wenda zatwaye inda mu buryo batateguye, ubaha izihe nama? Ndabizi ubwo barahari ntabwo babura, ubafasha iki? Ikintu mbafasha njye ni ukubumvisha yuko ikintu cya mbere mubuza ni ukuba yakuramo iyo nda. Ikindi cyo Imana iba yatumye yinjira wayitwara, haba hari impamvu. Reka rero Imana yikorere umurimo wayo, ntukihebe siweho wa mbere, ni ibintu byahozeho, siwe wa mbere bibayo, si nayo wa nyuma. Urumva barakuvuga bwo wenda ufite ikimwaro, baramvuga muri quartier, barantwara gute, baragira gute, ariko birashira kandi ubuzima burakomeza. Ntago ari ibintu byatuma ubuzima bwawe buhagarara. Ese wugeze gukundana n'umuntu wenda ugira boyfriend? Wugeze kumenya? Byarabaye. Ese nk'iyo muza unfortunately nk'iya gutera inda, wari kumurera, wari kubyara, wari kubigenza ute? Kandi urumva wenda bishoboka wenda ukiri nko ku ishuri bikaba akagutera inda, wari gukora iki? Nari kumureka nkamurera. Biramutse bibaye yuko bigeraho kurwo rwego, nari kumubyara. Watubwiye ko rero muri aka kazi kanyu muka buri munsi muhura n'abagabo bashaka kwivuza na muganga, umva ashaka serivisi mutanga, ashaka nawe ubwawe. Nize nama watanga kugira ngo dusoza bamenye n'akazi kawe, bareke kukitiranya? Inama natanga rero ku muntu uza kwivuza indwara, ashaka no kwivuza muganga. Bana yanjye, icyambere cyo umenye icyo ushaka. Se urarwaye, ushaka kwivuza, nshaka kwivuza iki, ndwaye iki, uje uzi icyo ushaka. Apana kuko icyambere cyo muganga nta nubwo bumuzi, niyo waba unamuzi, oya mwubahire icyo ari cyo, nawe wihesha agaciro, ureke bakuvure icyo urwaye. Ibindi byo by'amarangamutima oya, twubahire akazi. Muganga ntukamuvunishe umwongerera, aragira kuguhangayikira indwara yawe, agira no guhangayikira nawe ubwawe ukuntu ari bukwikize. Ntago ari byiza. Mwisubireho rwose, abagabo baza ari bazi ko ari byo bibazanye, mureke babavure, mureke kuzana ibyo bintu bindi bijyanye n'amarangamutima mutandukira. Yes, angaro ngwibutsa ko izi nizo nama yatangaga Josiane, atanga ku bantu igitsina gabo kitiranya akazi bakora, ko kumva ko niba bakora massage uraza uramufata nk'inda, cyangwa se mu bundi buryo bwahitse bwo kwishimisha mu buryo bw'imibiri. Ntago ariko bimeze, ahubwo ni akazi bakora ka buri munsi, kandi ni ibintu bakora bize, ni akazi bakora ka buri munsi katajyanwe n'amarangamutima, ahubwo kajyanwe n'ubunyamwuga baba bafite. Twizere ko watanga nimero zawe naho ukorera kugira ngo igihe umuntu agukeneye, akeneye serivisi zanyu, abashe kuba yakubona. Dukorera hano ku Bishuhe, mu Kiyovu. Ahenshi abantu benshi bazi ku izina ryo ku Bishuhe. Nimero yacu rero, nimero de telefone ni 07 80 39 52 92. Ushobora kuduhamagara cyangwa ukatwandikira, tukaba twakuyobora. Ntabwo muhenda ze mu bijyanye n'ibiciro? Oya, ntago duhenda. Okay, murakoze. Kaze nawe.